hanyuma ariko ndatungurwa no kumubona yaje yadutaye ubukwe. Hanyuma ikintu kimwe rero atazi, niwe muntu wa mbere watumye ndara muri hoteli. Navuga ati rero wowe n'umugeni wawe muzajye muri honeymoon hari iwacu I Karongi, hari hoteli nziza ihari hejuru y'amazi. Hanyuma rero ni ukuri nakubeshye pe, ni ubwa mbere nari ndaye muri hoteli. Ubundi hari ahantu tujya urumva nyine turi abaririmbyi, iyo twagiye mu murimo w'Imana hari ubwo turara mu ngo z'abantu, hari n'ubwo batujyana mu turoji amaroji nyine amaroji, ariko icyo gihe nyine yari hoteli. So rero ndamushimiye cyane. Uzi kumara muri hoteli iminsi ingahe, urya icyo ushaka, noneho n'abakozi wagira ngo babe baraba briefings babwira bati abo bantu ni abantu badasanzwe, mubiteho cyane. Mu by'ukuri mushobora kumva hari ukuntu bakunda no kubivuga ngo ishimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi mugenzi we. Noneho kuko impamvu ndi kubivuga rero ni uko mama Hortense nawe nyuma yo kumumenya naje gusanga nawe ameze nkatwe nyine, nawe yavuye ahantu hakomeye. Ubundi tumubona njye mubona bwa mbere naranamutinyaga, umva nyine ubona ari ukuntu umuntu ari umusirimu cyane. Avuga ati buriya byanze bikunze uriya yavutse n'iwabo bamutwara mu modoka kabisa. Imana iguhe umugisha mama Hortense. Imana iguhe umugisha. Icyiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru y'ishimwe, nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru, ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira. Zaburi nshya. Byadutunguye Dorukasi nawe bamenyanye gato mbere yaho, ariko ninjye twari tuziranye cyane. Rero ndamutumira nk'uko ntumira abandi. Hashize iminsi mike yadukoze ubukwe, ndi kureba amafoto mumubonamo ntabwo nari nzi ko yadutaye ubukwe. Njye ndi muri ba bantu batajya bavuga ngo ariko se ngo kuki ngutantahiye ubukwe, ngo kuki utajya unsura. Ibintu ntabwo mbigira njyewe, kuko nanjye se kumba ntagusuye. Hanyuma ariko ndatungurwa no kumubona yaje yadutaye ubukwe. Hanyuma ikintu kimwe rero atazi, niwe muntu wa mbere watumye ndara muri hoteli. Navuga ati rero wowe n'umugeni wawe muzajye muri honeymoon hari iwacu I Karongi, hari hoteli nziza ihari hejuru y'amazi. Hanyuma rero ni ukuri nakubeshye pe, ni ubwa mbere nari ndaye muri hoteli.
yara hano ari hano tujya urumva nyine turabaririmbye iyo twagiye mu rimo w'Imana harugo turara mu ngo z'abantu ari no guba tujyana mu turoje amaroje nyine amaroje ariko icyo gihe nyine yari hoteli rero ndamushimiye cyane uzi kumara muri hoteli iminsi ingahe urya icyo ushaka noneho n'abakozi wagira ngo babe baraba briefings babwira bati abo bantu ni abantu badasanzwe mubiteho cyane mu by'ukuri mushobora kumva hari ukuntu bakunda no kubivuga ngo ishimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi mugenzi we noneho kuko impamvu ndi kubivuga rero ni uko mama Hortense nawe nyuma yo kumumenya naje gusanga nawe ameze nkatwe nyine nawe yavuye ahantu hakomeye ubundi tumubona njye mubona bwa mbere naranamutinyaga umva nyine ubona ari ukuntu umuntu ari umusirimu cyane avuga ati buriya byanze bikunze uriya yavutse n'iwabo bamutwara mu modoka kabisa Imana iguhe umugisha mama Hortense Imana iguhe umugisha buriya aba ari experience nziza n'ahandi hose ugenda ujya bakagushyira muri hoteli usanga nyine atari ibintu bishyashya usanga nyine ubimenyereye Imana iguhe umugisha mwiza No.
Na tua vida,
Azaba, azaba, wiji, todo di morar, igual na sua.
yose ni we wa ima imana imanishi ya diara baba ya diri ore ya viri ya maraso ya mubu
Jesus,
munezero wanjye yenaisemo kwibera ahara magambo ankomeza subirane mu byishimo byanjye ibyishimo byanjye nasanze bishwe muri Kristo yambere inyigi nishingikiriza wa mamwa nijuru yakomeje imigomero inzuzi z'umunezero wanjye yenaisemo kwibera ahari amagambo ankomeza zafatiwe mu gishimana bigira impamvu yo kuyegera zaririmba ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatira ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu zibifatira erega agakiza kawe Yesu kaminduri ubuzima wangize icyitegererezo cyuhiriwe hagati y'imiga bamwe barunamye barakwa ariko twemera turebye ibiye bizasi ikiza ikiza cy'umunsi mwiza ugusigira inkuru y'ishimwe nakuye amaso ku by'isi nayerekeje ku biri hejuru ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu ntabwo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu Zadashira
ye sari di shamaboko ye namuishubasha kubage Sarindi shamaboko ye namuishubasha kubageraho namaganya basha kubagarika imiti miringwaho n'umucunguzi Zadashira, oh, wiringirimana, wiringira, habura mahoro, bezadashira, ibyishimo byose, ibyago byacu, biva mu rukundo. Shidikanya Juhirinjira Niyahe Muchira Uize Ibjishimo Ibjishimo Jose Ibjagom Jachu Viva Murukundo Shidikanya Juhirinjira Niyahe Muchira Uyizera Atyo Oh, wiringira Imana Uyiringira Ntabura Mahoro Mesa Dashira Oh, wiringirimana, wiringira, nabura mahoro, mesadashira. Wiringire, wiringirimana, wiringira, nabura mahoro, mesadashira. Ngwabo Yesu arindisha amaboko ye nta mubisha ubasha kubashora turirimbane turirimbane Ngwabo Yesu arindisha amaboko ye nta mubisha ubasha kubageraho namaganya abasha Bye.
Sunny.